Uzi nta kintu kindi yamusabye, kandi ikindi byaberaga ku Karubanda, nta byabereye mu muhezo. Yasengeraga mu rusengero, yasengeraga ahantu twese tureba, kandi ntabwo yagendaga arobanura. Uwazaga wese amugana, uwazaga wese arwaye. Hari n'igihe byakugeragaho utanamenya yuko ari wowe, ugashiduka nawe wakize kubera imbaraga z'amavuta yari afite. Mu by'ukuri rero turi aha ngaha nk'abakristo tubabaye, tutishimye kubona umuntu ajya kwandagaza umushumba wacu, akandagaza umuntu, kandi dusaba ubutabera kuri we ndetse no kuri twebwe ko twababajwe no gusebya umubyeyi wacu. Murabona ari iki kibyihishe inyuma? Ntabwo twabyinjiramo cyane kuko ntabwo turi RIB cyangwa ngo tube abacamanza, ariko twizeye ko ubutabera buzareba impamvu ibyihishe inyuma, kandi umushumba wacu akarenganurwa. Yaburaniye mu muhezo, mwabyakiriye gute? Ntabwo twabyishimiye kuko twashakaga yuko babishyira hariya n'uwo muntu wamureze tukamumenya, hanyuma natwe tukamenya uko tubisobanura, kubera ko buriya biri mu muhezo natwe ntitwamenya nimba batamubindikiranya, kandi natwe dufite ubuhamya bwinshi twatanga. Biravugwa yuko umugore we ari we watanze ariya makuru, cyangwa se ari we watanze amakuru yuko hari umukristo wanyu cyangwa se hari uwo mwasenganaga wohereje ariya mavuta yoherereza umugabo we. Ibyo bimwe muzi neza ko umugore ashobora kuba wenda yakora ibyo bintu, cyangwa se agira ibyo gufuha mu idini ryanyu? Ibyo ntabyo tuzi. Icyo tuzi tumuzi nka mama Bishop, ibyo bindi ntabyo tuzi. Bivuga mu rusengero rwanyu ko haba harimo icyumba cyangwa se harimo n'uburiri, cyangwa se harimo ubwiherero runaka umupasiteri cyangwa se Bishop ashobora kuba ajyamo kuruhukiramo, cyangwa se ashobora kuba yaruhukiramo mu gihe yananiwe. Ibyo byo mubivuga? Ibyo ni ukuri kwambaye ubusa. Ni ukubeshya. Reka dusobanure iby'icyumba. Reka dusobanure iby'icyumba. Kuri sale yacu haberaga amakwe. Murabizi neza iyo umuntu agiye gukora ubukwe agera aho kwambarira. I Kanombe. Urumva? Icyumba gihari i Kanombe ni icy'abageni biteguriragamo bagiye gusohoka. Kirimo n'agafirigo bakonjesherezamo icyo kunywa. Ni ukubeshya. Ariko iyo firigo ibaye inarimo ntabwo ari ikintu cyadanje kuba firigo yaba ari mu cyumba. Yego. Icyumba kirimo ni icy'abageni bitunganyirizamo kuko iriya sale yakorerwamo n'ubukwe. Icyo cyumba nta kindi kintu kibi cyaberagamo. Ya. Ntabwo twikurura ko bijya biberamo byo. Oya. Iyo habaye ubukwe, ntabwo tuzi ibyo bikora. Ntabwo tujya mu bukwe twebwe kuko turi abakristo, ntabwo tujya mu bukwe bwahabereye. Ikindi kandi nongeraho ni uko amateraniro yacu aba ari online, aba kuri kamera, nta gihishwe. Ikintu cyose kibera ahagaragara. Nta ibyo bindi byo mu byumba ntabwo tubizi, nta nubwo byemewe ubwo ngubwo, kuko twibyo tuzi nuko amateraniro yacu aba online, aba kuri kamera, afite abakristo bakurikirana online, afite n'abakristo baba baraho mu rusengero. Byose rero biba online. Ibyo bindi byabereye ahubwo aho byo nibyo natwe biri kudutangaza. Ibi byabaye ku bakristo ngo byavuzwe kuri pasiteri wanyu, bamwe twahagaze tubona yuko abenshi bamuri inyuma baramuvugira twarakize byagenze bitya, ariko biramutse ko kari byo bikamuhama, ntabwo byaba ari isoni kuri mwebwe? Hoya, biramutse ari byo, ntabwo uyu munsi twebwe twabihamya, kuko twebwe ntabwo turi ku ruhande rwo kuvuga ko ari byo, kuko tutabibonye. Ubu cyangwa se harimo ubwiherero runaka umupasiteri cyangwa se Bishop ashobora kuba ajyamo kuruhukiramo, cyangwa se ashobora kuba yaruhukiramo mu gihe yananiwe. Ibyo byo mubivuga? Ibyo ni ukuri kwambaye ubusa. Ni ukubeshya. Reka dusobanure iby'icyumba. Reka dusobanure iby'icyumba. Kuri sale yacu haberaga amakwe. Murabizi neza iyo umuntu agiye gukora ubukwe agera aho kwambarira i Kanombe. Urumva icyumba gihari i Kanombe ni icy'abageni biteguriragamo bagiye gusohoka. Bakirimo n'agafirigo bakonjesherezamo icyo kunywa. Ni ukubeshya, ariko iyo firigo ibaye inarimo ntabwo ari ikintu cyadanje kuba firigo yaba iri mu cyumba. Yego, icyumba kirimo ni icy'abageni bitunganyirizamo kuko iriya sale yakorerwamo n'ubukwe. Icyo cyumba nta kindi kintu kibi cyaberagamo. Ntabwo twikurura ko bijya biberamo byo. Iyo habaye ubukwe ntabwo tuzi ibyo bikora. Ntabwo tujya mu bukwe twebwe kuko turi abakristo, ntabwo tujya mu bukwe bwahabereye. Ikindi kandi nongeraho ni uko amateraniro yacu aba ari online, aba kuri kamera, nta gihishwe, ikintu cyose kibera ahagaragara. Nta ibyo bindi byo mu byumba ntabwo tubizi, nta nubwo byemewe ubwo ngubwo, kuko twibyo tuzi nuko amateraniro yacu aba online, aba kuri kamera, afite abakristo bakurikirana online, afite n'abakristo baba baraho mu rusengero, byose rero bibera online. Ibyo bindi byabereye ahubwo aho byo nibyo natwe biri kudutangaza. Ibi byabaye ku bakristo ngo byavuzwe kuri pasiteri wanyu, bamwe twahagaze tubona yuko abenshi bamuri inyuma baramuvugira twarakize byagenze bitya, ariko biramutse ko kari byo bikamuhama ntabwo byaba ari isoni kuri mwebwe. Hoya biramutse ari byo ntabwo uyu munsi twebwe twabihamya, kuko twebwe ntabwo turi ku ruhande rwo kuvuga ko ari byo kuko tutabibonye. Ubu.